Mbuka njini hano mumbazo kugeta kubono hano kumbazo. Kujo urumba sibyo ni mchatuma kamenya. Ntabwo yakumenye. Umupira uzaba ufite ingufu cyane kuburyo yahita mvuga. Ntabwo mukunda kuganira. Ntabwo wenda muzanegerana. Ubu cyo nshaka no kuzamukanga wagahita yishyiramo yuko ari bapita bari kugira gute kumushakisha. Ukavuga yuko iturize naranje kubyumva. Okay. Muhururize. Ibyo bintu nabikuye. Ntabwo ushinzwe kumenya aho nabikuye. Ese ko mba ntunguwe. Warizwe ngiye kuvuga ngo wagiye hanaha. Ntabwo ari byo wiriwemo. Wowe nujye ugende uje umenya ko nka drone kuri hejuru. Uje umenya ko ari drone iri kuntarira makuru. Ngomba kukisubiza. Ahubwo akira. Umva nyine tujyane. Oye naho nago jyana nago. Nuca hano ngiyewe ndi bunyure hano nyuru kwawe nange nakwaza. Reka nje kureba. Wibaye wale ko muri cyose ndakwisha none umva none ko bigiye. Hanyuma wowe uzagatangira bizu ko kameze nk'akajeje. Sharam tipe mbona yitonze n'ubu. Ateri nambye. Uretse azaye ateri nambye. Yitegereje icyuma ra gukunda. Icyuma rigare yakunarira ukuntu kimeze. Uzagitwaye neza kitaza gukiba cyacyaye. Umva no kuvuga ngo ukuntu bimeze. Nange bisigaye ndabizi. Usi undi ukore. Yagenda kugira igitekerezo cyawe. Jado. Arenga mimu. Sido. Ahagarara mpagara. Kemeze yiruka niruka urumva nimbona arenze nzamureka yiruka n'umusubira ikintu nshaka no kugira ngo mutere ubwoba gusa uzamutere ubwoba gusa ntuzamukoreho iki cyuma ntuzakimukozeho kandi ntuzamwegere guseka kuko ntabwo bizatse ntabwo bizatse ntuzaseke ndabizi ubwo ngubwo uzakubita igitwenge ibaza ariko nakanza kamwungiza ibyago polisi zikamfata n'urugoma kuko bishyize bagutwara iki bavuga kuvuga ku kigo so ngambwira Kagano zirira kunda guca se nagira. Eh hari nzira kunda kunyuramo. Eba hantu dukunda kumanukira. Dukunda kunyura ukumva cya dukunda guhurira turi mu gutaka gahunda. Eh aho hari mwe bibata. Hari ahantu. Eh hari ahantu ni heza urutse nitsimbye ku ruhande kaza kancaho gutyo. Kose kandi ubwenge buri kuva he. Koresha neza ntuseke ngo uzane bimwe byawe ibyo byo bireke sibyo cyangwa ngo ugende uhite umufata uvuga ati jado ni ngewe ati mwibwire kereza ubwo aninyusa gahita nyiruka wowe uragira ati uriya ntabwo agutinya ukagira ubwoba kubinera mu buryo kurya akuzi kintu uzakora kugira ngo atazanyiruka aho nzagenda icyuma nyigaragaza neza gutya ntagurutse cyangwa se buryo ariko utagaragaza intoki uzabamba umupira ku buryo nari bi nzamara umupira gutya ngingira gutse utuntu two kujya mu kange ngiye ku ruhande cyane nawe ndakwizeye bazurebe ngo kangende se byo ndi kwitegura umutango akumva nuko utazaba warifate nka video nde urebe uburyo ndi rubikore so nzakuzanira amakuru ubwire uko ibintu byose byanjye berekeza tugende sa rero ngaho sa ubona no turaho Wavuganye na Mimi? Hako se none bimara gusajije ntabwo twumvikanye se? Uya mama nago waza. Nese mwavuganye ibiki?
ariko makoko mimi nese wumvise byakubwiye kosema ibibazo bihari nago bikureba rwose nago bikureba narakubwiyereka byikemurire basi mbwira kubwiye iki kubera iki tudashaka kubimbwira Margo se ndumva hindi bitekerezo kandi ibyo ngibyo ntago twa twabivuganye bimara kubeshya rakubeshya ese uramuyobewe kwa kanu gato yakankara gucya gafata y'ikintu kinini mahihangane rwose wo byoroshye byoroshye pe ndakwinginze Oya turongera tuvugane mu kanya mbabari uhindura ibitekerezo. Kwemeze bite? Mima nkozeho. Sinzi ibintu yabwiye mama. None mama yasaze ngo agomba kuza. Ngibyo muhisha byose agomba kumenya ibyo ari byo. Ubuse mima yavuze iki koko? Uziko ntaye umutwe. Mimi ni ibiki yababwiye mama? Mama giye kuza noneho karabaye karabaye ibyo twitwaga ngo turakemuye ahubwo simbizi Mimi mwerutse kuvugana nabe namwishonguye wo nyine mubwira ikintu ibyo bakugambaniraga nabitwabimenye uki wewe gimme maze kubona ko nakoze ibara Nararikoze umimi umujinya wamwishi ati n'umusazi cyangwa iki iki ko nagomba kumwishongora aho nka hanyuma se dore byabikubyari iki bikubyari iki hari umusoro bibyaye nyine numvaga hari burekere nari namubwiye ko kuri mukuru Kuchuta utakaza ubusirire imwe nari. Uya nani namwemera amafaranga mu kunza mu shoppingira mubwira ko nzakora ibintu byose nkamugura na telefone. Unkozeho. None ubu birarangiye. Sinzonya guperereza. Unyiciperereza birarangiye. Utero kujya bakeka umuntu. Nese urumva nari gutekereza ko Mimi telefone azabyanga cyangwa imyenda. Utumye bahindura system. Nari navumbuye nabumvirije ubu birarangiye bandi system none kufatwa bigiye koroha bitewe n'umunwa wawe udakontrola umunwa hakunyere nifite ndi mupango oya gute se nifite ndi mupango umupango kise kumushukisha amafaranga none yarayanze kanga so mushukisha amafaranga umva turafitwe kabisa ibaze n'umwe mama wawe yakoze Babare rumbeze ukuri ibintu mukuru wawe ntaga birimo ibiki se ko ndafite ubwoba ubaye iki Mimi wambabare ukambwiza ukuri nese mbwira ibintu mukuru wawe ntaga birimo ibiki mbwira ni ibiki we na Anita na John ntago nzi ibintu bari kunkora bimeze bite wohereje umuntu ashaka kunyica yari yambaye ibintu by'ibintu ntaga garagara mu maso aranyiruka nganya ashaka kunyica yaramaze nk'ininja se Mimi sorry babarira umbabarira umbwize ukuri ibintu Anita ashobora kuba birimo birimo guteze Anita na John bashaka kunyica kubera ibintu byabo mfite
baramubwira ibyo bintu byabo simbizi pe sinzi nimba babirimo cyangwa batabirimo ntabwo mbizi gusa inama nakubwira wambabari basi ukamfasha kuneka inde ndabona cya reka ntabwo ndi ku ruhande rwawe humura ntashyu ntabwo ndi ku ruhande rwawe ntabyo ntabwo nabishobora gusa inama nakubwira ndakwinginze mbabari umfashe kuneka ubashake cyangwa ubahamagare ukore inama ubabaze humura ntacyo uri bube gende ubahamagaze muhure cyangwa se ufite uko uri bubigenze mugahure muvugane ariko njye ntagonya ntabwo ibyo nabivamo ihangane ntabwo ibyo nabivamo mbabarira basi mfashe kunekera mbashe kwinjirira nito mbashe kumpa amakuru yose ntabwo nabishobora cyo ni muranze kumfasha ntabwo ariko ngo kugufasha ntabyo nashobora rweho gende ubahamagare bose ubabaze gende ubabaze pe kuko ni baba babiri inyuma cyangwa uwo muntu anita na John ibintu bafitiye mbwira me ibintu aho ushaka kubigushyiramo ariko mbabarira ubigemo ni ibiki nyine ubafitiye mbwira ibyo bintu bafitiye ni ibiki bituma bashaka kukwica me ni ibiki kuhantu hose nde buke baguza reka ngende mbwira ibyo bintu nase ujye utambwiye mbwira reka ngende se wambwiye bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse aka kanya yitwa dufite imana dufite imana mugore mwiza aragiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye ko ufite n'undi zenano ndakuje mu cyumba iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV reka nsubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubuwa mbere mu kuyireba kuko akanya tuvugana yahageze bireba koko ahubwo se wowe uribona ubu ubona wananyegereza ariko ubundi bwira uri ugira umutima cyangwa n'ikibumbano baguteretseho nibe nanjye ni umutima wawe ntabwo nkugira niba barawusize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugenda ushaka ubutora ubukoreshe kuko mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana yeee